mpora nibaza ibi bibazo. Ese ni ukubera iki bamwe ubuzima bakuriyemo ari bwo basaziramo, nyamara ugasanga abandi bwarahindutse cyane? Biterwa n'iki? Ese amateka yacu y'ibihe byahise akwiye kuduherana ngo twicire imibereho, ngo tubuze kurwanira inzozi zacu? Ese nkwiye kumvira inama ncantege? Ko hari abambwira ko uwo ndi we bitanyemerera gukoresha imbaraga niyumvamo ngo nzirwanishe zingeze ku ntsinzi. Ese abo bajyanama baca intege nkwiye kubumvira? Iyi ni inkuru yahinduye ubuzima bwanjye. Ubuzima twakuriyemo, aho twakuriye ndetse n'abantu twagiye tubona tubafata nk'ibyitegererezo, n'ibindi byose twakuriyemo, usanga bifite uruhare runini cyane mu kugena icyerekezo cy'ubuzima bwacu. Gusa ariko mbere ya byose ntitwirengagize ko Imana ariyo mugenga wa byose, ko ariyo igena uko ishaka. Ariko nyuma y'ibyo ntitwemerera amateka ngo aduherane, ngo tuzirikire hamwe, ngo twicire imibereho y'ejo hazaza. Uwo uri we wese muri wowe wifitemo imbaraga zidasanzwe, zikomeye cyane, zishobora gusenya ibitagenda neza, zikubaka ibindi bishya byiza. Icyo ukeneye cyane ni icyizere kikwereka ko nawe wabikora, kuri umunyembaraga, ko ushoboye. Abantu tubana nabo uzasanga kenshi bahora bumva bifuza kukugira inama. Ni koko kugirwa inama ni ibintu byiza cyane. Abanyarwanda nabo barabivuze bati, ugira umugira inama bagira Imana. Yego nibyo, ariko se inama ugirwa zose niko ziba zubaka? Shyungura, hitamo inama z'ingirakamaro, inama zubaka, izituba kuzitera umugongo, kubera ko inama zose siko zubaka. N'abajyanama nabo bose siko ari beza. Shyungura, bamwe bazakubwira bati, uri umunyantege nke, ntiwabishobora rwose, ntiwirwe wirusha ugerageza, ntiwabibasha. Ariko ku rundi ruhande ntuzabura abandi bakubwira bati, urashoboye, na biriya wabikora, wanakora n'ibirenze ibyo ngibyo. Muri abo bantu babiri uzaba usa nkaho utegetswe guhitamo hagati y'abo bombi. Uzahitamo iki? Abo bose ni abajyanama. Bose iyo bavuga bakunda kukubwira bati, rwose reka nkugire inama. Bose muri bo baba bumva ko bakugira inama zubaka. Ariko siko bihora. Bose bazaba bagaragara nk'abanyempuhwe, bavuga ko bakugira inama zubaka. Ariko wibuke, hari abazakugira inama z'ukuri zizagira icyo zitanga, zikaba zaguhindurira ubuzima, zikaba zaba umuti ku kibazo ufite. Ariko hari n'uzakugira inama mbi, wenda agamije kukuyobya, cyangwa se akaba atakwifuriza ibibi, ariko wenda kubw'ubunararibonye buke afite akakugira inama zakuyobya aho kugira ngo zikuyobore. Ufite kuba washungura ukareba igifite akamaro, akaba aricyo uhitamo. Umugabo wari ukennye cyane yabwiye umwana we ati, umva rero mwana wanjye, urugo data ari we sogokuru wawe yakuriyemo, iwabo bari bakennye cyane. Yakuriye muri ubwo bukene kuva akiri muto kugera ashaje. Ubwo kandi no mu bisekuru byabanje nuko byari bimeze. Nanjye ubwo byamviriyemo kuba mu bukene kugeza amagingo aya. Kuva nkiri muto kugeza amagingo aya, ubukene ni bwose. Mu muryango wacu ubukene ni karande. Rero wa mwana we nawe iyakira uko nguko muri ubwo buzima twagenewe kubaho uko nguko. Dore ibyacu byari kujya guhiga, abatagiye guhiga bakabumba ibibindi. Iyo niyo myuga yacu yonyine. Hari undi mwuga uzi mu bwoko bwacu? Niyo yonyine rwose. Rero nawe wiyakire, utangire kubumba, wige guhiga, n'ibyo ngibyo rwose. Rero wa mwana wicisha make, wiyakire muri ubwo buzima. Ubwo umubyeyi nawe yagiraga inama umwana we, yumva ko ari nziza. Hari benshi duhora tugirwa bene izo nama, tuzigirwa n'abacu, ubu dufata nk'icyitegererezo. Si rimwe kandi si kabiri nakunze kumva abantu bavuga bati, biriya byiza cyane, biriya bisaba ubwenge bwinshi, biriya byose bihambaye, si ibyacu ab'uruhu rwirabura, ahubwo bigenewe ab'uruhu rwera. Bakunda kuvuga bati, abirabura ni injiji, nta kintu kizima bashobora gukora, ibihambaye byose bikorwa n'ab'uruhu rwera. Nawe uzababona. Ikiba gisekeje hagati aho ngaho, niba abirabura uzasanga bavuga bene ayo magambo. Tekereza uri umuntu ugendera kuri ibyo bitekerezo. Nakubwira ngo tekereza neza. Reka nguhe ingero zifatika. Ariko Dingote, Mike Adenunga, Morgan Freeman n'abandi benshi cyane. Abo bose babashije kugera kure cyane muri ubu buzima,
benshi mu bafite uruhu rwera batabashije kugera. Yego ubuzima wakuriyemo si bwiza, ariko ntukwiriye kuzitirwa n'amateka ngo kuko arangwa n'ubuzima bubi ngo bikuze guharanira kugera ku cyo wifuza mu buzima. Kuba uri imfubyi udafite uwo wita umubyeyi ndabyumva biragoye cyane, ariko dukwiriye kubirenga tukarwanira inzozi zacu. Yego ufite ubumuga runaka butuma hari bimwe utabasha gukora, ariko ibuka ko utamugaye hose hari byinshi washobora gukora. Bigerageze nawe, gerageza amahirwe. Kuba uri umwana udafite aho ataha yita mu rugo, usibye gutaha mu iteme ariho wita imuhira, ibyo ntibivuze ko byarangiye, ko warangije gukatirwa y'umuhanda. Byose byahinduka bishya byiza. Ntidukwiye kuzitirwa nuko tubayeho uyu munsi ngo tunanirwe no kugerageza. Ishakemo ubushobozi, wirengagize inama ncantege, nawe wabikora. Ushobora kuba nawe uzengurutswe n'abantu batandukanye bakugira inama ncantege, zimwe zikurura zisubiza inyuma aho gusunika zikujyana hejuru. Ngwino twumve iyi nkuru kuko nawe urabikeneye, kuko njye nawe hari byinshi iza guhindura mu buzima bwacu. Niwumva ari iki iyi nkuru igufashije, ukore like, subscribe, uduhe ibitekerezo, unasangiza abandi iyi video. Iyi ni inkuru yahinduye ubuzima bwanjye. Habayeho umworozi. Uwo mworozi akorora amatungo menshi cyane atandukanye. Muri ayo matungo harimo n'inkoko. Ubwo uwo mworozi yagendagendaga mu ifamu ye, yaje kugera ahantu ahabona igi. Iryo gi yararitoye arijyana mu yandi magi inkoko yari iraririye. Uwo mworozi we abona iryo gi yagize ngo ni iry'inkoko isanzwe, nyamara ryari irya sakabaka. Ubwo nkoko yarishize mu yandi magi, igihe cyarageze y'amagi atangira kwituraga. Imishwi y'inkoko iva muri ya magi, ubwo na rya gi ryavuye mu ifamu ryarituraze, ubwo naryo havamo umushwi, ariko kubera ko wari muto ntubashe kuwutandukanya n'indi mishwi. Wa mworozi we ntigeze abyitaho na gato. Ubwo uwo mushwi wabanye n'izindi mishwi gutyo, ukajyana nazo, ugatora nkazo, ugakora iby'imishwi isanzwe ikora. Ubwo inkokokazi ariyo nyina wa ya mishwi ntiwigeze nawe ubasha gutandukanya imishwi y'inkoko na wa mushwi, nyamara wari umushwi wa sakabaka. Ubwo igihe cyarageraga ya mishwi yose harimo na wa wundi zikajya kwihisha mu mababa ya ya nkoko. Uko iyo mishwi yagiye ikura yatangiye kumera amababa, ubwo nayo itangira kwiga kuguruka. Uko ya mishwi yagurukaga ntiyabashaga kugera kure, ariko wa mushwi umwe wa sakabaka wo mu kuguruka byari ibintu byoroshye ugereranyije n'indi mishwi. Ya mishwi yo yaragurukaga igahita inanirwa, ariko wa mushwi wo ntibigende gutyo. Gusa kubwo kubona iyo mishwi itaguruka ngo igere kure, n'uwo mushwi watangiye gutekereza ko atari byiza kuguruka ngo ugere kure kandi ari imishwi y'inkoko. Uwo mushwi watekerezaga gutyo kubera kutigeze wamenya ko ari umushwi wa sakabaka, wari ugitekereza ko ari umushwi w'inkoko. Muri wo wiyumvagamo imbaraga zo kuguruka, ariko kubona izindi mishwi zo zitaguruka ngo zigere kure cyane nawe ugatekereza ko bidashoboka. Gusa ku rundi ruhande uwo mushwi wahoranaga inzozi zo kuzaguruka ukagera kure. Gusa kubwo gutekereza ko ari inkoko ugatekereza ko bidashoboka. Ubwo izo nkoko zarimo zitora ibyo kurya harimo na wa mushwi wa sakabaka, ubwo sakabaka yo yari imwe iguruka hejuru cyane. Nuko wa mushwi ubibonye uratangara cyane, nukubaza ya nkoko nkuru uti, mama reka nkubaze, ese iriya nyoni ki ibasha kuguruka kuriya ikagera hejuru cyane mu ntera ingana kuriya? Ese mama njye nakora iki kugira ngo mbashe kuguruka nk'uko iriya nyoni ibigenza? Ubwo ya nkoko nayo yarasubije iti, wa mwana uransetsa, iriya ubona ni sakabaka, umwami w'ibiguruka byose. Nta yindi nyoni n'imwe yabasha kuguruka nkayo. None wowe urahangara uti waguruka nkayo? Ntabwo byagushobokera na gato. Akira ukuri kuko waremeye kuguruka intera ntoya. Ntukivune utekereza ibidashoboka wa mwana we. Ngira ngo wumvishe inama nakugiriye. Nuko uri inkoko uzahora uriyo. Ubwo wa mushwi nawo uyakire gutyo kutabasha kuguruka ngo ugere kure ko ari inkoko, kandi nyamara yari sakabaka, yari ifitemo ubushobozi n'ububasha bwo kuguruka ukagera kure cyane. Ariko kumvira inama za ya nkoko byatumye imbaraga yari yifitemo
ziba imfabusa, ubwo ihitamo kuba inkoko kandi nyamara yari sakabaka. Ubu ni bwo buzima natwe tubamo buri munsi. Duhora duhura n'abantu batubwira ko tutashobora, ko turi abanyantege nke. Bahora batwereka ingero zabo byananiye, ariko nyamara bakirengagiza ingero z'ababishoboye bose, kandi ni benshi cyane. Rero abo bajyanama babi bakugira inama ncantege, abo bose bima amatwi. Ubuzima ubwo ari bwo bwose waba urimo, ibihe ibyo ari byo byose waba urimo, muri wowe harimo imbaraga zikomeye cyane. Zikeneye gusa ikintu kimwe, ikintu cyazibyutsa, aricyo cyizere. Kwiyumvamo ko ufite izo mbaraga, kumva ko nawe wabishobora. Hagati y'ibi bintu bibiri, nuhitamo kuba inkoko, uzabayo ubuzima bwawe bwose, uzaguruka intera ntoya cyane. Ariko nanone nuhitamo kuba sakabaka, nabyo bizakunda. Bizagukundira nawe uguruka intera nini, kure cyane, ugere hejuru mu bicu. Uhisemo iki? Sakabaka cyangwa inkoko? Urashoboye. Mwakoze kureba iyi video. Mukomeze kudushyigikira, mukora subscribe, muduha ibitekerezo, munasangiza abandi video zacu. Inkuru Nziza Product Official nakagaruka. Uwiteka Imana abahe umugisha.